Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda bakoze baraje nyine basuhuje turi kwa gatanu ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa gatandatu muri 2022 mwese mwese ndabasuhuje ndabasuhuje kugira ngo tongere tuganire kuri ya nama ya cogamo iriya nama ya cogamo rero irarimbanije ejo ku munsi wa kane hiri urujya n'uruza rwa perezida baje muri iyo nama ndetse n'abahagarariye ibihugu byabo muri abo ngabo twavugamo Yoweri Museveni wakiriwe n'abantu benshi cyane igatuna twavugamo umwami Muswati wa gatatu wasesekaye i Kigali twavugamo perezida Julius Maada wa Sierra Leone twavugamo Muhammad Buhari wa Nigeria Nana Akufo-Addo wa Ghana ni benshi nabo baraje muziko mu kundi munsi hari haje ministre Justin Trudeau wa Canada hari haje ndetse na Boris Johnson w'Ubwongereza barahari rero barahari benshi ejo kandi ikindi kitangaje ko haje Sheikh wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani nawe yasesekaye i Kigali igihugu cye ngo ntabwo kiri muri Qatar kiri muri Commonwealth ariko Kagame muri diskura yavuze ejo yakira bari aba president yavuze ko Qatar ari inshuti yaje kumushyigikira kuko nigeze kubabwira ko igihugu cya Qatar na ku gihugu cy'u Rwanda aricyo kizajya kizohereza abasirikare kugira ngo bacunge umutekano hariya mu mikino y'umupira w'amaguru uzabera muri Qatar mu kwezi kwa 11 k'uyu mwaka ariko ndagira ngo dutinde kugusesengura iby'inama kuyisesengura harimo ibintu byinshi byo gusesengura harimo ko Commonwealth ikomeje kutubahiriza inshingano zayo ibyo ngibyo bitwara ingabire yabigarutseho ejo kuri BBC gahuza miryango aho yavuze ko bari aba perezida baje muri Commonwealth cyane cyane avuga kiriya gikomangoma Karoli ko cyakombye kujya gusura abantu aho bafungiye kikirebera neza uko abantu bafungiye mu mwobo uko babakubise bakimuhameretse amatwi Karasira na uvuga ko atabona imiti ko agiye gupfa mbese iyo ntabaza bitwaje ngo bera yisubiramo kugira ngo avuge ati niba koko Commonwealth inshingano zayo ari kugira ngo irengere uburenganzira bw'ikiremwa muntu iti byaba bibabaje kubona iyi nama ibera hano muri i Kigali ntibajye kureba ibyo bintu tugiri kuri inkuru za Ingabire rero yuko bagomba gusura ziriya mfungwa ndetse bakareba n'ibyerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ahangaha twababwira ko Justin Trudeau nk'uko tubisoma muri la presse yo muri Canada Justin Trudeau yavuze ko baramubajije bati nuhura na Kagame ariko uzamuvugisha biriya bintu byerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu Justin Trudeau avuga ngo ko ibyo ngibyo atari byo azamubwira ngo kuko ntabwo ari byo asa nawe yavuze ko atari byo bimushishikaje ko ahubwo azareba uburyo yamufasha murumva rero ko iriya nkuru za Ingabire ifite ishingiro kuko bariya bagabo baje mu Rwanda basa naho ibyo ngibyo bikiremwa muntu ntacyo bibarebaho kandi arizo nshingano za Commonwealth ari imwe mu mahame akomeye Commonwealth ishingiye indi ngingo ngira ngo dutindeho ni ingingo ebyiri zikomeye cyane nuko muri inama y'i Kigali igihugu cya Togo n'igihugu cya Gabon bizinjira muri Commonwealth ibyo bintu ibinyamakuru byabivuzeho byinshi ndetse n'abasasenguzi bakagenda bagira icyo babivugaho kuko ni ibintu bikomeye cyane iyo utekereje kubera ibihugu byari imbata y'abafaransa muri no muri uriya muryango uhuje ibihugu bivuga igifaransa ikindi cya kabiri turi busesengure ni nacyo gikomeye ni inyandiko nabonye ivuga iti Kagame ageze mu bushorishori kuko murabona ubu ngubu ni utegeka francophonie ifite ibihugu birenze 50 akoresheje uriya ruze mushiki wabo hanyuma ubu ngubu agiye guteka Commonwealth nayo ifite ibihugu birenze 50 murumva rero ko Kagame yabaye umwami w'abami yageze mu bushorishori ariko si ibyo bintu bihatsiki kuki Kagame ari mu bushorishori azagumamo bizagenda bite nabyo ni ibintu turi busesengure kugira ngo turebe icyo bihatse reka rero dutangire ngira ngo ibyo byaba perezida nabibabwiye nta mafoto nirwa mbereka hanyuma mbabwiye iriya ntabazayingabire yongeye
kuvugira kuri BBC. Noneho reka turebe biriya bya Togo na Gabon, turebe ibinyamakuru ndetse n'abanyamakuru ko baje babona kiriya kibazo cya Togo na Gabon muri Commonwealth. Icyo umuntu yafataga mu bushake bwa biriya bihugu byo kwinjira muri Commonwealth nuko ibinyamakuru bimwe hari byavuze biti umubano w'Ubufaransa na biriya bihugu umeze nabi, ariko cyane cyane umeze nabi rimwe na rimwe kubera ko Ubufaransa bwashatse kujya bubakurikirana kubera ibibazo byagiye bibajyana mu bucamanza, cyangwa se abantu bakajya mu bucamanza kubera ibintu bagenda biba by'igihugu, ibyo bita le bien mal acquis. Ibi ngibi bagenda ugasanga agira cyaguze amazu atanu mu Bufaransa, amafaranga akagenda akabitsa mu makonti mu Bufaransa, Abafaransa rero bageze aho babisubiramo. Nibyo dusoma mu kinyamakuru cya RFI cyasohotse ejo, barabigarukaho cyane, bakavuga ko ibyo ngibyo birimo bituma bahunga, ndetse tubisoma no mu bindi binyamakuru. Ndetse muri iki kinyamakuru cya Courrier International ho baravuga bati nubwo biriya bihugu bitavuye muri francophonie ariko byohereje ubutumwa bukomeye Bufaransa, bubwereka ko bushobora kubona izindi nzira butagumye kwihambira ku Bafaransa. Ndetse muri iki kinyamakuru Courrier International turasomamo ko hari umuhanga witwa Sylvain Nguessa wavuze ko iyo birebye ibihugu byose byagiye muri Commonwealth, ibihugu byose byakoronjwe n'Abongereza usanga byarateye imbere kurusha ibyakoronjwe n'Abafaransa. Nabyo rero biriya bihugu bya Togo na Gabon bikaba bigitsisaho kugira ngo byinjire muri uyu muryango bive muri francophone. Muri iki kinyamakuru kandi turasoma ko ndetse Ali Bongo muri Gabon we yatangiye yafashe iya mbere, arimo ngo arashaka ko icyongereza nacyo kigishwa mu mashuri. Murumva rero ni kimwe na biriya bakoze mu Rwanda. Ubufaransa murabuzi ko bwashinze amashuri hariya muri Togo burahakoloniza, bambe muri Gabon burahakoloniza, ni kimwe no muri Togo burahakoloniza. Rero ubungubu bakaba bashaka gukubita ikorosi kugira ngo batangire kwigisha mu cyongereza muri Togo ho. Ibinyamakuru byinshi byavuze ko Togo burya ngo yigeze gukoronizwa n'Abadage, yigeze ayikoronizwa n'Abongereza kugeza igihe Abafaransa bayikoronije. Ho rero baravuga bati nibura Togo yo umuntu yayenkereza kumva impamvu ishaka kujya muri francophonie, ariko hose barerekana ko ari ubutegetsi bw'igitugu busa naho bushaka gukwepa Abafaransa batangiye kububwira bati abibye amafaranga y'igihugu, icyo bita le bien mal acquis, muyasubize cyangwa se tubafunge, tuyafunge mu makonti ya cyari hano mu mabanki. Nibyo rero ni ibintu bikomeye cyane, n'ibinyamakuru bimwe byo muri Afurika ndetse n'ibindi mpuzamahanga byabivuzeho. Iki kinyamakuru Seneweb cyo ku itariki ya 23, ni ukuvuga ejo, cyo kiravuga kiti niba nibyo navugaga mu kanya, niba Togo ifitanye amateka n'Ubwongereza, Gabon yo nta na kimwe bihuje. Baravuga ngo Libreville, ni ukuvuga muri Gabon, ngo ni kimwe mu bihugu byari inshuti y'ubudasohoka y'Abafaransa ku gihe cya Omar Bongo, ngo ariko ubu ngubu uwo mubano ngo ukaba ugenda usa naho atari mwiza, usa naho mbese ugabanyuka cyane. Hanyuma umwuka rero ugitangira ngo Ali Bongo yaravuze ngo bagomba gukora ikorosi rikomeye cyane, bagashaka ngo aba partenaire à notre espace multiculturel dans le monde globalisé. Ni nko kuvuga ati isi yarahindutse natwe tugomba kugenda duhinduka, kubera ko isi ntabwo ikivuga ngo turi ku Bufaransa cyangwa ku Bwongereza, ati tugomba kugenda duhinduka. Nibyo rero niyo mpamvu barimo bakora bakubita ariya makorosi. Iki kinyamakuru nacyo cyitwa Monde Actuel, murabona ko cyabigarutseho. Uyu ni perezida wa Gabon Ali Bongo, umuhungu rero wa Omar Bongo. Muri inkuru y'ikinyamakuru cyo muri Burkina Faso cyitwa Le Pays, kiravuga kitese Abafaransa barimo bari en perte de vitesse. Perte de vitesse ni nko kuvuga batese birimo birabananira, kuko baravuga bati niba Togo na Gabon bigiye muri Commonwealth, biravuga biti ni ukubera ubushobozi bwa Kagame ngo jouer sur deux tableaux. Jouer sur deux tableaux ni ukuvuga si umuntu yabyita ngo iki Kagame jouer sur deux tableaux, ni ukuvuga mbese ko ikirindi kimwe kiri hariya ikindi kikaba hariya kandi byose ngo bikagenda neza. Barimo baravuga rero ko biriya bihugu birimo bimwigana kugira ngo mbese nabyo byikize igitutu cy'Abafaransa.
nkuko nawe yabigenje muziko yagiye muri muri Commonwealth cyane cyane ari ukwikiza igitutu cy'Abafaransa ku cyo gihe muri uko yavugaga ati Abafaransa bijanitse muri Jenoside sinshaka kuvugana nabo sinyi none ubu ngubu rero barimo baravuga bati kiriya kinyamakuru kiravuga kiti Kagame n'igitangaza arimo ari ku mpande ebyiri zombi kandi aravuga ngo ni deux organisations rivales ni ukuvuga ko iriya miryango yombi ni imiryango y'abakeba ni imiryango y'abakeba ntabwo yumvikana ubundi nta nubwo yangana ariko ifite inshingano zidahuye urumva bamwe baravuga bati twebwe tugomba gushyira imbere icyongereza abandi tugomba gushyira imbere igifaransa biriya bihugu rero kuba nababwiye ko byari imbata z'abafaransa kuba byavuyemo biribaza biratera icyo ni iki nk'uko uyu munyamakuru wo muri Burkina Faso abivuga ndetse waravuga ko na Maroc igomba kuba ubu ngubu irimo ikomanga ku rugi rwa Commonwealth murumva rero ko iriya francophonie amaherezo izavamo izasigaramo ubusa cyangwa se ibihugu byose bijye muri izo za organisation ebyiri muri iyo miryango ibiri noneho ni hamwe nihajya hananira n'abahengamira ahandi ahengamira aha yashaka ahengamira ahandi indi nkuru twabahitiyemo ni iyanditswe na Emmanuel Neretse yanditse ejo yibaza ati Kagame kubera Macron na Boris Johnson Kagame ageze mu bushorishori aribaza rero ati bizagenda bite ati niyo mpamvu nanditse inkuru kugira ngo nibaze uko ejo hazaza ha Kagame hazaba hameze Neretse atangira yibaza avuga ati uhagarikiwe n'ingwe aravuma ati ntabwo byumvikana ukuntu ati Kagame kuba ari kumwe na ashyikiwe na Macron kubera ko yahaye Louise Mushikiwabo kuyobora francophonie ubu ngubu n'umwami w'Abongereza umwamikazi w'Abongereza akaba amuhaye kuyobora ibiriya bihugu bya Commonwealth aravuga ati Ubufaransa n'Ubwongereza ni ibihugu bikomeye cyane mu muryango w'abibumbye ni ukuvuga rero ko Kagame ibingibi baravuga byo kutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ntacyo bizafata kubera ko n'uwashaka guhingutsa icyo kibazo wese niyo cyagera muri za runi kizahura na biriya bihugu by'ibihangange bivuga biti Kagame harimo inyungu zacu arazibungabunga nibyo rero Neretse yerekana avuga ko ari ibyago dufite kuba Kagame afite ikirenge kimwe muri francophonie ikindi akakigira muri biriya bihugu bya Commonwealth kuri we rero aravuga ati kandi byaranagaragaye ati byaragaragaye iyo mureba ukuntu bakanyaga abanyamakuru nababwiye bari abanyamakuru Benedict Mohana na Anya Sandram bakanyaze yibukije ko n'uyu munyamakuru Jacques Matando wakoreraga BBC kamukanyaga ivuga ngo nuko yahaye interview yavugije Sharon Onana BBC ni radio ya leta y'Abongereza ariko yari yamwirukanye kubera ngo batemera ibyo batumvikana na Sharon Onana kubyo yandika kubyo avuga murumva rero za ndangagaciro za BBC za ndangagaciro za Commonwealth Neretse arimo arerekana ko bazica cyane cyane muri biriya binyamakuru yerekanye kandi n'Abafaransa ko banze gutangaza igitabo cya Judy River kandi ubundi mu ndangagaciro za francophonie naho muri biriya bihugu bivuga igifaransa naho harimo uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu atekereza ukivuze neza udatukanye murumva rero ibyo byose Neretse arimo arabihuza akavuga ati ntaho tuva ntaho tujya ndetse yibukije n'urubanza ruherutse rwa Natacha Poloni aho Abafaransa bari bamureze ngo yavuze ibintu bidakwiye cyangwa se akibutsa biriya bya Jeune Afrique igendeka ry'amafaranga ya Kigali kandi kibyishatse mbese arimo arerekana ko ari francophonie ari na biriya bihugu bivuga ibyongereza uriya muryango w'ibihugu byose bisa naho byavuze biti Kagame aradufasha reka nawe tumureke akore ibyo ashaka ni nayo mpamvu imwe nababwiye ingabire nyine yateye yongeye guteza ubwega ariko kugira ngo bizagire icyo bifata birakomeye cyane kubera ko inyungu ziracyari nyinshi ni bya bindi rero duhora tuvuga inyungu z'ibihugu iyo zaterewe hejuru nizo zibanza ubuzima bw'abirabura ntacyo arimo aravuga rero ati izo nyungu abafaransa izo nyungu u Rwanda rugenda rubungabunga by'ibihugu mpatsi ibihugu arabivuga muri Mozambique nyine aho abasirikare barinda ibintu bya total arabivuga hariya muri Centre Afrique ahejo ubundi Kagame yagize atya bakamuha uriya mudamu witwa Valentine Rugwabiza akaba ari ujya gutegeka ingabo za Loni ziriyo kandi Kagame akaba afite ingabo z'ubwoko bubiri afite ingabo ziri muri Loni akagirayo n'izindi ziri pembeni zirinda uriya mu Perezida Touadera
kandi rero neretse yibaza ukuntu bakorana n'u Burusiya kuko uriya tuwadera n'ubundi afite izindi ngabo zimeze nk'abacancuro za Wagner ariko zagezeyo n'ubundi zumvikana na Perezida Kagame murumva ntabwo bisanzwe Kagame rero hanose yashinze ibirenge ari aho ngaho muri Francophonie ari mu Bwongereza ari mu Burusiya murumva ko hari umuntu wambwiye ngo nibwa bwenge bwa Kinyarwanda ariko bugomba kuba bukora kuko ntabwo bikunze ko umuntu umwe yashobora ibyo bintu byose ni ukuvuga rero ko afite akanyuzo abandi ba perezida badafite niyo mpamvu umva bariya ba perezida ba Afurika ba Libongo na Faure Gnassingbé ndetse barimo bavuga bati reka tujye kureba Kagame uko yabigenje wenda wabona harimo akanyuzo akatuvunguriraho neretse muri iri sesengura ryaravuga ati kandi urebye ntabwo Kagame abimwangira kuko abafaransa bashyiraho ikintu kimeze nk'iterabwoba bakavuga ati muziko mwijanditse muri genocide yakorewe abatutsi abafaransa bagakangarana mwabonye ko yabagamburuje hanyuma abongereza baravuga ati dore namwe nabemere kubafatira impunzi nubwo barimo babyanga ariko narabyemeye bizakura ibyo byose rero baravuga bati Kagame ni mu mureke mw'abantu mwe ibindi inyungu zacu ziri hariya ibindi mubireke aravuga ati ariko biriya byose ntabwo bizakunda ati ntabwo bizakunda kubera ko iyo urebye usesenguye neza usanga uriya Emmanuel Macron agiye gutangira manda imeze nabi cyane kubera ko adafite amajwi y'ubwiganzure mu nteko ishinga amategeko azagomba rero gutegekana n'abantu azajya yinginga kugira ngo amategeko amwe ahite ni ukuvuga ko bizamukomerana ndetse n'ubushobozi yari afite n'ububasha bukagabanyuka ibyo ngibyo rero nabyo Kagame agomba kumenya ko bihari hanyuma akavuga ati Boris Johnson nawe atafite ibintu amadosiye amuri inyuma ameze nabi cyane ibyo yita de scandale barimo baramurega bakagira bate ku buryo nawe usanga neretse avuga ati ashobora kutazaramba ati noneho rero kandi ikindi ati nuko Kagame kugira ngo bira bintu byose bishoboke ashobore kubungabunga ziriya nyungu z'abamatsi ibihugu ati nuko abaturage be abakanya kuko ashatse ati nukuvuga ko nta muntu abazategekesha igitugu bikigenza rero avuga ati we Boris Johnson urashaka iki bazane abo ba migrant izo mpunzi zizane nta kibazo we Macron urashaka iki abasirikare ndabohereza muri Mozambique barinda ibintu byawe mbese murumva ni igitugu ntabwo abaturage yirwa babaza hanyuma none umuturage uvuze akamukanyaga nababwiye abunga bose amaze iminsi afungiye mu rutumvi mu rutavizuba mu rutumvi ngoma kandi ni abantu barabisakuje mwibuke iyi dosiye ya Rusesa bagina bari abana be cyane cyane uriya mukobwa Karine Kanimukuntu yayigejeje mu mahanga yose ariko urabona Commonwealth igiye kuba ntacyo bihinduye ubu busesenguzi bwa Emmanuel Ndereretse rero murumva ko bucukumbuye arimo aribaza ariko icyo umuntu yakongeraho nuko burya iyo umuntu ageze mu bushorishori no guhirima biroroha cyane kuko burya iyo uri igiti ukagera mu bushorishori uko ugenda uzamuka niko agati kagenda kaba gatoya ni ukuvuga rero ko iyo ugeze mu bushorishori ushobora gufata agatabi kagacika kakumanukana icyo gihe rero uramanuka ukameneka cyangwa se umuyaga wawuha kubera ko agataba ari gatoya kakavunika ni bya bindi mu gifaransa bavuga ngo prison ho prison tombe ni ukuvuga ko iyo umuntu azamuka hejuru cyane aba yiyerekana ni ukuvuga rero ko nabyo umuntu yavuga ko ubungubu yego ishema n'ikuzo rirahari ariko no kuba yiyerekana birimo nabyo birimo wenda ntihazabura umunsi umwe uvuga ati iki ngiki narahegereye narakibonye ni ukuvuga rero ko byose si shyashya wenda umuntu yavuga ko ari byo igihe gito kandi ibimenyetso by'ibihe biraboneka nk'uko njya mbibabwira ngaho rero mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard ubwo aya makuru hageze andi yongera kuboneka naho sinzahwema kuyabagezaho.